Ikaze kuri Twimenye na Bwiza. Uyu munsi turaganira ku kimenyetso cya gatatu cy'ibanze bakoresha bareba uburumbuke bw'umugore. Icyo kimenyetso ni inkondo y'umura. Ureba uko imeze, nimba ikomeye cyangwa yorohereye, ukareba nimba ifunguye, ukareba n'aho iherereye uvuye mu nda ibyara. Mbere na mbere, inkondo y'umura ni iki? Inkondo y'umura ni igice cya nyababyeyi cyangwa se umura cyo hasi gihuza umura n'indi byara. Twabonye ko indi byara ariho hanyura imihango isohoka, niho habera imibonano mpuzabitsina, akaba ari naho umwana aca iyo ari kuvuka. Imeze aho iri, nimba ifunze cyangwa ifunguye nk'uko nabivuze, bishobora kuguha amakuru ku burumbuke bw'umugore. Inkondo y'umura ubwayo igenda yitegura gutwita buri kwezi k'umugore, igenda imera cyangwa yihindura nk'umuryango intangangabo zinyuramo zijya gusanganira igi kugira ngo bitangire gukora umwana. Ibikora gute? Ibikora yorohera, igenda yifungura. Nabigereranya nk'uko urugi rukinga igipangu rufunguka iyo igi ryegereye kurekurwa, kugira ngo intangangabo niza izabone aho ica, mbese izanyuremo mu muryango izamuka ijya gusanganira igi ryarekuwe. Nyuma y'imihango twabonye ko umusemburo wa estrogene ugenda utangira kuzamuka. Uko ugenda uzamuka binatuma inkondo y'umura igenda ihinduka. Reka turebe ukuntu inkondo y'umura igenda ihindagurika kuva imihango irangiye kugeza iyindi itangiye. Nk'uko mubibona kuri kino gishushanyo, igice cyo hasi ni igice kiganisha hanze mu nda ibyara, kigasohoka kikagera hanze. Igice cyo hejuru ni igice kizamuka kikagera mu mura. Noneho kino gice nicyo bita inkondo y'umura. Nyuma y'imihango ndetse na nyuma y'uko igi rirekurwa, ubwo ni nyuma ya ovulation, inkondo y'umura iba ikomeyemo. Babigereranya nk'uko wakora ku zuru ukumva uko hameze, kandi ikaba yigiye hasi ugana mu nda ibyara. Bivuze ko uramutse ushaka kuyikoraho biba byoroshye ugereranije no mu gihe cya ovulation. Ikindi ikaba ifunze. Gufunga bavuga babigereranya nk'uko hari abantu iyo basetse bazana agatoboro ku itama, uko kameze hari abo kinjiramo cyane, ariko muri rusange ukuntu kaba kameze ku itama ni muri ubwo buryo bavuga ko iba ifunzemo. Ikindi ikaba itabobere cyangwa idatoze. Murabona ko baciye umurongo kugira bazigereranye. Nyuma y'imihango ndetse na nyuma ya ovulation murabona ko inkondo y'umura yigiye hasi. Ikindi ikaba ifunguyeho gato nyine nk'uko wakora ku itama ku bantu baseka hakazamo agatoboro. Noneho iyo ovulation yegereje cyangwa se iri kuba, inkondo y'umura iba yoroshye. Bavuga ko ari nk'uko wakora ku minwa yawe ukuntu iba imeze, ni muri ubwo buryo bavuga ko iba yoroshyemo. Twavuze ko nyuma y'imihango ndetse na nyuma ya ovulation biba bimeze nk'uko wakora ku zuru ukuntu hameze. Noneho mu gihe cya ovulation yegereje cyangwa iri kuba, ikaba imeze nk'uko wakora ku minwa. Ikindi iba yazamutse yegera kuri nyababyeyi cyangwa ku mura, ku buryo ukozemo ushaka kumva aho iri uba wumva yazamutse iri hejuru cyane ugereranije n'aho iba isanzwe iri iyo atari igihe cya ovulation cyangwa se ovulation yegereje. Ikindi ikaba ifunguye kandi ikaba ibobereye. Bivuze ko twabonye ko iyo urebye ururenda rugenda ruhinduka, rukaba rufatiriye, rukagenda ruhindagurika, rukamera nk'amavuta abantu bisika adafunguye, rukagenda ruhinduka rugahinduka nk'umweru w'igi. Birumvikana ko no mu gihe ovulation yegereje ubwo bubobere ugenda wumvaho. Iyo bigeze mu gihe cyo kurekura ururenda rumeze nk'umweru w'igi, birumvikana ko iyo ukozeho haba hanyereye nk'umweru w'igi nyine. Ni muri ubwo buryo bavuga ko iba yoroshyemo. Twavuze ko nyuma y'imihango ndetse na nyuma ya ovulation biba bimeze nk'uko wakora ku zuru ukuntu hameze. Noneho mu gihe cya ovulation yegereje cyangwa iri kuba, ikaba imeze nk'uko wakora ku minwa. Ikintu cy'ibanze tugomba kwibuka ni uko inkondo y'umura ariyo irekura
Ururenda. Iki cyari ikimenyetso cya gatatu cy'ibanze bakoresha bareba uburumbuke bw'umugore. Tubishyize hamwe, icya mbere twabonye ko bareba ururenda uko rugenda ruhindagurika, bakareba umuriro umugore abyukana. Uno munsi twabonye inkondo y'umura, aho iherereye, nimba ifunze cyangwa ifunguye, ndetse nimba ibobereye cyangwa se itabobereye. Bino bimenyetso by'ibanze bitatu, nyuma tuzagenda tureba n'ibindi abantu bamwe na bamwe bagenda babona, ariko bino bimenyetso by'ibanze bitatu bishobora gukoreshwa mu buryo butandukanye. Uramutse ushaka gutwita, ibigufasha kumenya igihe cyiza cyo gutwita ni ururenda nk'uko twabibonye, kuko rukubwira ko ovulation yegereje cyangwa se iri kuba. Nyuma yaho rwahinduka ukamenya ko ovulation yarangiye. Kimwe n'inkondo y'umura, ugenda uyumva nyuma y'imihango buri munsi, ukabona iragenda ibobera, ifunguka, ijya hejuru, yigira hejuru uvuye mu nda ibyara, ukamenya yuko ovulation iri kugenda yegereza. Nyuma yakongera yamanuka ukamenya ko yarangiye. Bivuze ko ururenda n'inkondo y'umura wabyifashisha ushaka gutwita, kuko bikubwira ko ovulation yegereje cyangwa iri kuba. Noneho ikindi twabonye n'umuriro umugore abyukana. Umuriro ukubwira amakuru menshi ajyanye n'ubuzima bw'imyororokere, ariko uno munsi turaguma kukumenya nimba ovulation iri kuba cyangwa se itabaye. Umuriro ubyukana ukubwira ko ovulation itaraba cyangwa se ovulation yarayibaye. Bivuze ko ushaka gutwita uno munsi wabyuka ukabona umuriro wazamutse, urumva ko warengeje igihe nyacyo cyiza cyo kuba watwita. Kubera ko nyuma ya ovulation amahirwe yo gusama agenda agabanuka. Bivuze ko ushaka gusama ni byiza kugendera ku rurenda n'inkondo y'umura, ukamenya igihe cyiza cyo gusama. Ariko uramutse uri kwirinda gutwita, umuriro nawe uragufasha, kubera ko ukubwira ko ovulation yarangiye, ukabihuza n'ururenda, ukaba wakemeza neza ko ovulation yarangiye, bityo ukamenya igihe cyiza cyo gukora imibonano mpuzabitsina itaganisha mu gutwita. Kino gishushanyo kirerekana uburyo ki ureba inkondo y'umura. Ushobora kwicara cyangwa ubundi buryo ki bukoroheye, ukinjizamo intoki, ukareba uko imeze, aho iherereye, ndetse nimba inabobereye. Ushobora no gukoresha buno buryo nanone ureba ururenda, ukinjizamo intoki ugakuramo, warangiza ukareba se ururenda ruri ku ntoki rumeze gute. Ruranyerera, rumeze nk'amavuta bisiga adafunguye, rurorohereye, ibintu nk'ibyo ukagenda ubyandika ahantu, cyangwa se waba ukoresha app ufite smartphone, biroroha cyane. Ikindi ni uko kureba inkondo y'umura ni ibintu umuntu akora abishatse. Ubundi kureba ururenda ukareba umuriro ubyukana mu bisanzwe birahagije, ariko ushaka ko ureba ibintu byose wongeyeho kureba n'inkondo y'umura ni byiza cyane kurushaho, ariko ni ibintu umuntu akora ashatse. Tuzakomeza tubabwira noneho uburyo ki wabikoresha mu magambo arambuye, wabikoresha mu kumenya uburumbuke bwawe mu gihe ushaka gutwita cyangwa se udashaka gutwita. Mu kurangiza kino kiganiro, nabibutse kwiyandikisha ku rubuga rwacu mukanda kuri subscribe. Murakoze, murakarama, naho ubutaha. Bye.